twongeye kubasuhuza bakunzi ba Mr. Joyinda nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu. Reka amakuru yacu tuyahere mu gihugu cya Congo, ariko aya makuru tukaba turi bwayasangizwe n'abanyamakuru bacu basanzwe bakorera kuri Mr. Joyinda, bakaba bagizwe n'itsinda ry'abanyamakuru batanu. Reka tubashe kuba twababwira mu ncamake y'amakuru turi bwabagezeho, asigaye tube twayabagezaho mu buryo bwiza cyane bwizewe. Amakuru ya mbere turayahera mu gihugu cy'u Burundi gikomeje kugenda agifasha Perezida Tshiseked ndetse kugira ngo babashe kuba bava muri uru rugamba. Ayandi makuru turi bwabashe kubagezaho nuko turi bwanyarukire mu mujyi wa Goma, aho M23 ishaka kwikubira utuduce twose kugira ngo ibashe kuba yatwegukana tutavanyemo na za teritwari y'Imasisi. Muri aya makuru tubashije kubabwira mu ncamake, reka tubashe kuba twagira icyo tubaza umunyamakuru wacu kuri uyu mugabo Ndayishimiye Evariste mu byo akomeje kugenda afasha Perezida Gisekedi Chirombo. Ese nk'aho umunyamakuru waba uri kubyumva ute nk'uko amakuru ari kugenda acicikana ko Perezida Gisekedi ko nta gitekerezo na kimwe afite cyo kuba yahoshorotsa intambara kugira ngo ibashe kuba yarangira kugira ngo amatora abe yaba neza? Yego, Igisekedi yagiye agaragaza ibikorwa buri muntu wese atashyigikira, amakosa mabi cyane yo kugenda yibasira abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, aho abantu benshi bamunenze rwose baravuga bati Perezida Igisekedi yagiye idahesha icyubahiro buri muntu wese nk'umukongomani muri rusange, ahubwo agenda asebya abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ku bw'ibyo rero nta kibura gike bamugirira, kuko ibikomeje kugenda bivugwa ibyo byo ni ibintu buri muntu akabona. Ni ibintu bibabaje cyane ku bakongomani rusange ndetse n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, hagaragara propaganda y'ubutegetsi ndetse bakavuga bati Perezida Fregisi Antwari Gisekedi nyuma y'ibikorwa yagiye agaragaza nta kintu na kimwe cyari gutuma adahabwa ibihano. Ndetse icyizere abaturage bafite ni uko ingabo za M23 ngo zizongera kwisubiza uduce zari zarambuwe na FARDC, ariko bigaragara ko rwose ingabo za M23 kuba zakwemerera Perezida Tshisekedi kuko ashatse ntibizigera bibaho. Alo, amakuru. Murakoze cyane, nk'uko natwe twiyemeje kuzatubagezaho amakuru, reka tubanze dukubite icupa mu ruhara, ubundi tugikuze ndetse turimanure mu muhogo, asige tubashe kuba twabagezaho amakuru meza cyane yizewe, ndetse kugeza kuri iri saha. Ayandi makuru tugiye kubagezaho cyangwa se tugiye no kubabaza nuko muri teritwari z'Imasisi zose M23 ishaka kuzifata. Mumbabarire kuba ndi kuvuga gutya, nuko ndi kuvugana agahinda kenshi cyane k'aba bavandimwe bacu bari kugenda bahasiga ubuzima, kandi ari abantu bacu twakagombye kuba twakumiye icyaha kiri kare, ariko bitewe n'uko bitarakorwa neza ndetse akaba gishashwa igisubizo cyiza cyane cyizewe. Reka tubashe kuba twababaza ikibazo kiri kugenda kiba muri za teritwari z'Imasisi. Yego, murakoze cyane rwose. Icyo navuga ni uko ubwicanyi bwo bukomeje kugenda bugaragara ndetse bufata indi ntera, ku buryo buri muntu wese akeneye gusaba imbaraga ndetse no gusabira kongomani muri rusange. Murakoze cyane. Amakuru ubu ngubu aho turimo tuyababwira ni uko tuhagaze ku nyubako ya cyenda yo kwa Makuza kugira ngo amakuru ajye abageraho neza, ndetse kugira ngo tugende ni gatanu kuri gatanu. Ubu ngubu kuri izi saha ni uko ari amakuru twabashije kuba twamenya ko Mutesi Zikove yabashije kugera mu birindiro bya M23 akaza kugirana n'ibiganiro na Perezida Tshisekedi, ubwo yaje kumubaza
ati se ubona ingamba rize kugira ngo iki gihugu cya Kongo kibonekemo umutekano. Nanone yongeye kubaza umuvugizi wa M23 abita major uri ngoma ndetse na Sultan Makenga ubwo yarari ese nkamwe nkuko biri kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga zose uhereye nko ku kinyamakuru Voice of America cyangwa se kuri Rwanda Update turi kubona amashusho agenda cyaho ukuntu Mutesi Scovia yageze muri ibirindiro bya M23 akagirana nabo ibirindiro byiza cyane ese mwebwe muri kubibona agute n'uyu munyamakuru wacu w'umunyarwanda kuba yageze mu birindiro bya M23 kuri Mutesi Scovia mwebwe mubibona agute ni ibintu bitangaje ngimubona wese yumva amatwi agatitira ndetse kumva ngo umunyarwanda yasesekaye muri iki gihugu ni ibintu buri umwe wese yumva agatitira n'ubwo bukamwica kuko Perezida Felix Antoine Tshisekedi na bagenzi be umwe wese atabitangazaho ariko intsinzi kubiri kugaragara ku ruhande rw'ingabo za M23 ni ibintu bishimishije cyane rwose ibintu byose bimaze kugenda biba byiza. Murakoze cyane reka makuru yacu tuyahere muri iki gihugu cya Uganda nk'uko twakomeje kugenda tubabwira ko ibintu bikomeje kugenda bihindura isura. Perezida Tshisekedi mu Gifaransa cye asanzwe avuga nk'aho yakivukiyemo cyangwa se ari umufaransa hari Igifaransa yavuze mu minsi iri imbere kuva itariki 15 z'ukwa munani akaza kugaragaza amarangamutima y'ukuntu yoweri Museveni ndetse na General Muhoozi ko bari gusa ko basanzwe bafasha M23 ese kandi namwe mwamubyumva ute ese kandi ikindi kibazo M23 dufite amakuru ko mu gace kabonagana bari kugenda bakora n'ingabo za Uganda kandi Uganda nayo ikohereza igisasu gikomeye cyane mwamwe mwaba mubibona gute muri iyi mikoranire ya M23 cyangwa se n'ingabo za Uganda. Icyo twavuga ni uko ibi bintu nibatagira icyo bahindura nka guverinoma ya Kongo birimo gusiga umwuka mubi ku mpande zombi ndetse birimo gusiga agatera nzamba se cyangwa akarusa nzamba kuko biri kugenda birushaho kugenda biba bibi. Murakoze cyane kuba ndimo mbabaza aya makuru na gahinda kenshi cyane murabizi yuko atari ubusanzwe mvuga gutya ariko hari ifoto nabashije kubona mu magurupe menshi cyane nsanzwe mbamo cyangwa se no kuri Twitter tuvideo turi kugenda ducicikana ukabona ikiremwa muntu gihumeka nk'undi ugasanga bari kumubaga ari kurya undi umuntu akarya undi ahangana ahandi hose biri gukorerwa ni mu gihugu cya Kongo. Ibi bintu rero bigaragaza ko biteye agahinda n'akababaro ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka. Ese nkawe Perezida Tshisekedi ibi byose kubahoze babimubaza agahora byirengagiza akavuga ko igisirikare cye cya FARDC ko atari cyo kiri gukora ubugome ndengakamere bumeze gutya ahubwo ko ari M23 iri kubikora weho ubitekereza wute wewe ubivuga we iki nyuma y'ubu bugome buri kugenda abukore.